Nagira ngo nsabe Rugemintwaza na Kanamugire. Ni indirimbo nkunda cyane ivuga ngo ngo abana bujye uririmba ngo n'abana baba n'ababyeyi baba n'igitaramo cyawe. Uwatarama yatarama inka, agatarama n'uwataramira yataramira abanyarwanda. Nyamabare ya Mukama, Nyamabare ya Mukama, Nyamabare ya Mukama. Ay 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 ay, Nyamabare ya Mukama, Nyamabare ya Mukama. Yirutse bugikirinda rindu yuhikirinda myambo yuniwe ngabo yashe ibujayi ya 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 ya. Ay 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 ay. Giruti burya mudusika twasoro mudusingiza ba jeni n'abana ba n'abakuyi ba baba n'abahungu ba baba n'ababyeyi ba baba n'abakobwa ba baba iya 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 iya. Giruti burya dore icyo twanahigiye, dore icyo twanahigiye niko twakibonye ubu twiyungayunge twiyima abanzi twiha abakunzi kamaye ya ya. Giruti mudusika twazo mudusika twa mudusingiza abageni Nyamabare ya Mukama. Ndore n'abana ba n'abakunzi ba baba n'abahungu ba baba n'ababyeyi ba baba n'abakobwa ba baba n'igihugu cyawe. Iki ni Imana yawe ariko ni igitaramo cyawe. Ay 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 Nyamabare ya Mukama, dore ikirindari ikirinda myambo ubu niwe ngabo yashe buje dore icyo twanahiye igihe niko twakibonye none twiyungayunge ngo twiyungayunge twiyima abanzi twiha abakunzi aba dore icyo twanahigiye niko twakibonye ubu ya ya muri igitaramo cyawe burya ni igitaramo cyawe cy'abahungu n'ababyeyi baba n'igitaramo cyawe bikina abakunzi baba burya n'u Rwanda rwabo. Bamudusiga twaza bamudusingiza abageni Nyamabare ya Mukama, Nyamabare ya Mukama. Ay twiyayiyaye twiyayiyaye twiyima abanzi twiha abakunzi aba dore Nyamabare ya Mukama, Nyamabare. Ay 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 kiri mu bukombe uyu kiri mu bukombe ikirinda rindo yo ikirinda myambo niwe ngabo yashe buja ya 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 n'abakunzi ba baba n'abana baba n'abahungu baba n'igitaramo cyawe n'ababyeyi baba n'igitaramo cyawe iki ay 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 ay. Murakoze cyane inshuti bakunzi b'umurage w'umuco n'amateka by'u Rwanda, turabasuhuje. Ngo ubuntu bwari umurengera burengewe no kudashima burushira. Niyo mpamvu nagira ngo dutangire tubashimira ko mudukunda, ko mudukurikira, ariko by'umwihariko iyi nkera tuyituye abakunzi bacu, by'umwihariko umuntu witwa Ndabarasa Innocent. Tugutuye iyi nkera y'abatahira nawe bazakunyura. Nagira ngo rero ntarambiranye tubanze tubibwire aho mugiye gutaramana muri iyi nkera. Ni jyewe ngujya gutera uburezara bw'ibanza. Ni Kanyandekwe ka Kanyandekwe ka Sindabyo uhiriwe ndanyuzwe wa Rujyojyo rwa Gatambiye ka Masheja wa Nkunziza wa Bigega bya Ruhaga wa Mutashye wa Gihumbi cyamuha wa Ntanda Yera wa Mututsi wa Shyerezo. Ubwo birumvikana turakurikirana. Reka mpere ibumoso bwanjye, ubwo ni iburyo bwanyu. Nitwa Kanamugira Ntone wa Ruzukira wa Rwangoga wa Batsinda wa Muvunyi wa Bagozi. Naringuye neza rero ntagumye kurondogora naho nagereza. Murakoze. Bundi twagumye tugataramana kuganira icyo Kinyarwanda twabishobora kuko ntabwo byananirana. Ndishimye cyane muri iki gitaramo. Nishimiye ko mwampamagaye ngo nze gutarama kandi ndabikunda, ni umuco nyarwanda nabyirukiyeho. Mubundi mu kivugo cy'umugabo nitwa Rutingunga Ngabo ndi Rwuhira Misakura, ndisura mu nkotanyi, ndi umwekera w'urugamba rudakorerwa mu mana Jacques Ibanze. Burya ndi inkubito y'abatoyi nibo bita Rusengatabaro, ndi inkuba Yesu umutambyi abanyita Rutonesha kurinda, ndi intwari byahamye ku rugamba, ndi umuhungu wa Murangamira Tabaro. Burya ndi isonga sindi ingimbe sindivaga n'iminsi imihigo yakomeye. Burya nitwa Museruka intore, ntabwo ndirwaza intongi, ndijigije ntabwo ngikwikinisha, ndakagabo ntabwo ndi n'ejo nuku niriwe. Banyita Rugema Innocent wa Ruzukira wa Rwangoga wa Batsinda wa Muvunyi Bangoga y'Abagorozi, ndi umusizi. Murakoze cyane. Barakoze cyane, ariko reka mbere na mbere tubanze dushimire abataramyi tugiye gutaramana, tubanze tubashimire natwe. Hanyuma rero igitaramo cyacu ntabwo turi buhishe amagambo, nagira ngo bagiye kudutaramira bazi byinshi, bafite byinshi, ariko igitaramo uyu munsi tugiye kubaha, tugiye gutaramana nabo, turatarama ku za bihembe za biheko zamaberangana ingoma zirakabuye ngo zire n'abana zikunganira ba nyina. Ubu rero kikaba aricyo gitaramo cy'uyu munsi, nkaba nagira ngo nsabe barishotore twishime. Murakoze Kanyande, murakoze cyane, kuko iyo tugiye gutangiza igitaramo cy'inka tubanza n'inkera yazo, kandi ziba ziriwe zirisha zihinduye imirambi, turazikunda. Rero iwacu Nyaruguru habaye inka, ni akarere ubu ngubu, ariko kera bavugaga Nyaruguru yari inka. Inka zabayeho, inyambo zabayeho, zamurikaga ibwami. Twe twamenye ubwenge njokuruke zikiriho, babyukurutse inka, abageni baraye bakingiwe, bakabaremera bakakama, bakabaha amata, bakabuganiza, abageni bagaha abana amata, bakagenda bagacunda, bakazabona ibirunge, bakarya amavuta, bakarunga ibiryo. Hanyuma rero izo babaremeye babagabiye, amavuta yatekaga, hanyuma izabo zarabyaye. Ngo ijambo ryiza rihamagara irindi. Ushingiwe bamuhaga n'inka, habazaga se na ba se wabo n'abandi ba nyirarume n'umuryango bakamuremera inka nawe agatunga. Ntabwo yatungaga iya se wenyine, yatungaga n'iy'umuryango n'undi w'inshuti, baganywa inzoga, bagatarama, bakavuga inka, bakamugabira inka agatunga. Bati umugore wawe ntazajya akubura urugo rutagira inka. Hari nari mvuze ngo ijambo ryiza rihamagara irindi. Kagere Kagame azaguha. Murakoze cyane. Wari utangiye utubwira kubyukurutsa, hano tuba turiho tunigisha, nagira ngo ubwire udusobanurire kubyukurutsa. Benshi bumva kubyukurutsa cyane cyane mu bukwe batejo nitumara kubyukurutsa, ariko uretse icyo bumva gusa ntabwo bazi kubyukurutsa icyo ari cyo. Kubyukurutsa abana babaga bashyingiwe, imiryango yashyingiranye, imiryango yashyingirana rero birirwaga mu bukwe, bashagaye abana babakoreye ibirori. Ubu twavuga ko ari nko kuwa gatandatu, nko kuwa gatandatu w'iki gihe, mbega uko bigenda. Noneho rero kuwa gatandatu abageni barashyingirwaga, ku cyumweru inka zikabyukuruka. Ku cyumweru mu gitondo. Abavandimwe ba se wabo, inshuti, imiryango, buri muntu yagendaga azana inka ebyiri, imwe, inka zikamwa, inka zitaba, inka bahamagara zikumva. Zabaga zarabitojwe, byarakamenyero, zabaga zibizi. Noneho bakazizana bakazishyira ku nama yazo, abageni bakabaterera intebe, ababyeyi bakaba bari hariya, abategarugori, abana bari hariya, abagabo bari hariya. Ubwo rero inka zigakamwa, abageni babaga babegereje igicuba, bakama inka bahereza abageni, abageni babuganiza muri cya gicuba. Noneho ubwo rero inka zahumuza, abageni bakabanza bakazana abana batoya, bakabicaza hasi, bakabaha amata. Bamara kubaha amata bagasubira bakicara mu ntebe zabo. Ubwo rero abavuga amazina y'inka bakabaraje, za nka bakazihamagara bakazivuga, noneho zikiri aho ngaho ku nama zihumuje, bakazivuga. Rero bamara kuzivuga, ubwo noneho inka bazicutsa rero bagasubira mu rugo rw'abageni, bakagenda bagaterura inzoga bakanywa. Ubwo rero mu gihe banywa inzoga niho baremeraga wa mwana inka bamugabira. Niho rero abategarugori babaga bazanye imyaka, ibishyimbo byabaga byeze, amasaka yabaga yeze, bakabaremera ibigega, bakabaremera, niko kubyukurutsa. Bakabyukurutsa rero batangira rero wohuyuhe wohuyuhe, ariko wohuyuhe. Ngo burya naho ubw'impinga hamwe harabakuba ibisabo bagasigwa n'agasoro. Wohuyuhe ariko yewe mushumba. Ngo burya naho ubw'impinga hamwe harabakuba ibisabo yewe. Erega abashumba ni mukame kare mwese, twahuri ntukazamogo na Nyabaru, turebe aho rugondi byari ingere, gira utamariba ni menshi. Ati uraho irya Rurangwa, uraho irya Rurangwa, uraho rutinywa bato barata. Erega nigirente yewe mushumba, ngwino tugoragoze imyoma, erega tumare nk'agahinda, erega mwana wa mama kandi mwana wa data. Umwana wa mama kandi wa data, ngo wahuye ubuhe, wahuye ubuhe, ngo noneho nahuye ubw'impinga hamwe hareba ku ibisambu. Ongera uti nahuye ubw'impinga hareba ku ibisambu, umwe bwa muyagurenga busigaye burishwa n'inkongoro n'inkwavu, inka zararanye umurumango. Ngo burya nahuye ubwagasigwa n'agasoro. Uraho ese uraho ibyaro uraho. Yega abashumba ni mukame kare mwese, twahuri inkuka za mwogo. Mvugira utamarere zirabyaye, kandi amagaju zironsa zose. Mvugira utamarere zirabyaye, kandi amaraba zironsa zose. Mwiza wakebye ingoro, ingaju tunyuze ngo. Erega ngorore nkuririmbe, mwiza wakebye ingoro, ingaju tugeze mbungu. Ugira utusibu w'ejo, burya n'ejo bundi, burya habyaye rugema nduru, na runyagira nduru, n'amanywa yurira induru, ngabira zihemba yemwe bahungu. Ati tugoragoze imyoma, tumare nk'agahinda yemwe bahungu. Ugira uti ndi kuyeza uwo ndababonye, aragiye inkama z'abana, erega ingamba n'ingaju, inka zamuhabanye hariya mu Buganza. Yendikuye wandababonye, aragiye inkama z'abana, imbamba n'ingaju, inka zaramuhabanye uriya yibereye mu Buganza. Ugira uti ikiguru cy'ikidido kimwe cyarutugamije, erega burya nyirazo ziri imbere zose. Ngo n'ihembe ry'indonyi rimwe ryo kurukumikamo ngo itazazira amazi. Uraho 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 uraho, ariko uraho Kanyandekwe nawe, uraho Rugema Intwaza. Ati muraho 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 mwese mwese, ese muraho abagira amahana yemwe bahungu. Uraho Kanamugire nawe, uraho rutima batabarata, uraho Nyamusanga ifura zisanga, uraho mugabo unyura abandi. Muraho mwaho mwese, muraho abagira amana, atutashye mugeni unyura abandi, utashye rutingwa batabara, utashye nyamusa w'imfura zisangaye. Untahirize uzaburyo untahirize yega, urantahirize rwego, utashye rugamba, untahirize mugeni kandi namugenga, urantahirize mugeni unyura abandi yega ku manywa nkaya. Atutashye mugeni unyura abandi, utashye rutimwa bato barata, utashye nyamusangwa imfura zisanga. Uraho nyanduhize ibinduru, uraho rwego nawe, aturaho uraho, uraho irya rurangwa, ese uraho muziranenge. Muraho bikwere by'amasongana, muraho bategarugori mwese, muraho mwese abagira amana. Aturaho uraho uraho, uraho irya rurangwa, uraho muziranenge, uraho nyanduhize ibinduru. Ariko uraho rwego, ati mu mikome idaciye, urya mu mikome idaciye imbi, nahanyuranye na rwego, nahanyuranye na rwego, na mugabo unyura abandi, yemwe bahungu. Erega burya ndi kumwe na Rugamba, ndi kumwe na Rugamba na Rugaza Jambiya n'amanywa yurira induru. Burya ugira uti mva amajwi ararenga, ayo ni amajojwe y'inturi. Uraho uraho, ese uraho ndi kuheze ngo ndababonye, burya aragiye inka mwazabana, imbamba n'ingaje ntazamujyanye buganza. Erega nigirene yemwe bahungu. Uraho uraho, uraho rugeme intwara, uraho kanyandekwe nawe, uraho kanamugire nawe, muraho abagira amana, muraho mwese abagira amana, uraho rwagature, uraho muziranenge, uraho nyanduhize ibinduru, uraho Rugamba na uraho rutingwa batabara, ariko uraho rwego, uraho nyamusangwa imvura zisanga, untahiriza abantashya, untahiriza ari wacu, untahirize mugeni na mugenga. Ati untahirize abantashya, utashye Rugamba, utashye mugabo unyura abandi, utashye na mugeni unyura abandi. Kanyandi wumvise inkera y'inka se Kagame wambaye inkera zicutse amazi. Inkera y'inka, inkera y'inka. Kandi ikaba ari inkera nziza cyane, ikaba inkera ya Gishura. Babaga bavuga amariba, bavuga imirambi, bavuga aho zagiye zirisha, iyo kuba ngo zarabyaye, babaga babwira ababyeyi babo ko murebe zabyaye amaraba zironsa. Niyo mwavuze ngo yuhirwa ngo yuhirwa n'imiryango, bavuga ngo amariba ni menshi, hari amariba ya Muhanga yuhirwa n'imiryango, Nyakama Karumanza. Ubundi bafataga inkingi hagashora aba mbere bakuhira inka bakegura abandi nabo bakaza. Ushoye kamwe Nyakamwe rero kudahira inka imwe ishyo rimanutse, amashyi amanutse urumva byari bigoye cyane, zari kuyikubita inzego zikayikuramo, zarayihindaga, ubu yuhiraga abandi beguye, umutwe wihishotse. Yahura na mubyara we cyangwa muramu we, inka bakayereka ikamwera kuzaba. Ariko kajya uzi ubwo zihinduye bamaze kuririmba inkera. Rujya ruvuga numve mwana wa mama we, reka singiye gushuka ndagushonza, kugira ngo nyine abakobwa bacanire inka zitashye, abategarugori bazicane. Erega mwana wa mama na mamuja, burya singushuka ahubwo ndagushoza, singuteba ahubwo ndagutashya, sinkwaka ahubwo ndakwakira, uramenye inyana we, reka nanjye nzamenya za nyina. Mwana wa mama ye ahubwo na mama, ntugire intimba ntugire agahinda, impinga yabaye ndende. Singuta ahubwo ndaguta, sinkwaka ahubwo ndakwakira. Iyo muzacu zindukira umuhira imvura zizindukira, nyir'igiti gitondo nkuri kitazimiriba. Ngwino ushaze rugamba na rugaza guhunga nyina w'imfizi iri mw'iriba, iracuranga inzara nk'inzogera za Nyabiru. Kugira nyibiri bisongo nyibiri bizi mw'iriba, erega izo nizabihembe nizabiheko z'amabere angana ingoma zirakagwira. Reka nkunyakuriza ngabire, nyakuriza ngabice abagome, ikaramya abagabo, ye ikaremereza n'abari mu niki niki rwiremereza amahembe, ye nukuziremereza ubukombe. Ongera uvuga ngo biraca abagome, reka nkundira ngabo. Ngwino nkundira ngo biraca abagome, ahubwo ikaramya abagabo, ikaremereza n'abari mu ruhimbi. Imba yaza batutira batonga nabo kwa bazatoha ngo ntibaturana. Yarayanze kuryamira ikibero ngo batayirebera ikibega igasangu. Zaza ureba umurama we wa Rubunga, ahubwo burya nzakuragira nzagucyura utere igicuba we ye. Ati nyakuzi ya Kagame Paul umugabo uresha igitero, ye igitondo kigatangara. Yarageze ku iteme rya Nyabugogo rero ubwondo burayisaba. Yarayikandagiye igiti kiraturika ibuye riratutubikana. Yarayikandagiye ku mazi umuriro kirahe. Burya igira amabere atunga abashumba, igira n'amahembe abinda umugunda ye ye. Erega burya kuvuga inka we ye, erega n'ukwibanza kutibaza bitera amazinda. Erega burya kuvuga inka bitera agahinda. Wajya uvuga iya Kagame Paul intanashya kumutuma zitaha yibera mu basangirangendo. Igira murumuna wayo rudahumbira induru rwandira imperega indoha y'urwaga iba mu bambarangwe. Wayewe ruva ruhindi ngoga n'ingaji ingabo turazigira inyunga mugongo we ye. Nyakuruzi ya Kagame Paul ingirwa ya Ryamujya. Umvigira ingabo yayo ngarambe ruhimbaza, igira n'ingabo yayo ngarambe ruhimbaza, bwangabo bihorana amajyambere ku murongo. Igira amabere atunga abashumba, igira amahembe abinda umugura, rutabura n'ubwiza ye yabwirangirije ku mubiri. Mbamura Imana mpumuriza ubukombe, nko mu rwamu nkangura basinziriye abari maso muranyumve. Zirimo iyo muzakindangamirwa, dore yabaganwa amaganda zirakukanya amagana, abagabo bayivuganira ibigwi n'umuberabiri. Yewe ubibi erega nawe ubereye ibirori, zaza urebe. Mbaze rimwe indangamirwa yabaganwa abagaruka zihinduye, abagabo bayivuganira ibigwi n'umuberabirori. Tera igicuba indangamirwa ye nkuri igitagazi mwiba. Burya ndi kumwe na Rugamba na Rugasamuhunga, n'ikimama era mu nkusi. Ega intwari ni nyinshi mu Rwanda, ngwino nkundira intwari ni nyinshi mu Rwanda, zirimo bigugura ega zirimo byona umuyonga. Yarayishinze urwara u Rwanda rurazibera, urwangwa ari ruke mu nda. Nibwo intwari izunguye ingendo, ahubwo twigendera bugenzi, twigire kwa Nyamugabe inkuba rwamagaju. Uzasanga abakobwa beza barakoma impuzu ba nyina bakambara inyonga, barakubita agatozo ba nyina bagakubita agatwenge. Iyo basazirimbye erega impogazi zikarambya. Burya uzasanga mutima ukesha Imana imanzi zihinduwe. Ati amahembe yewe yitwa Rwigema, iyo amahembe yera Rwigema, iyo amasimbi ku mugongo Rusengamihigo, iziga ku maso Ingombamihigo, iyo amabere meza indatirwa bahita, ye hari n'iyindi bibero bya Mutari. Erega bintu uvuga bibero bya mutara umutindi yarayibonye arataka aratangara ngo abonye ishyano umuhira ati humura ahubwo si ishyano ni rumara gishyika burya rumara mwaga ibana na ngabo juru rya rurangwa ibana na nyamuberwa rudacumbagira n'ubwo biranganye bizigira n'ubukombe. Atinya kunzika igitaro agahoruka bikazambaye ikambiri mu murongo imbikire mu bicuri mu murongo nigire ndamarize nigire ndamarize rukora barayonye baraha udahabana ingangaro banananga rudahumbira induru banananga nawe sengarambu banananga nyakurize umusigwa mwiza ye nyakurize n'umuzezwa ruhi n'ikimwagange wa Rwanda rwa Gasabo. Ye muzacu rudasobanya ingendo, ye muzacu rudasobanya ingendo, na rutavuga ibinyoma inyambo zatashye mu birori, yahamagaye murumuna wayo rutarimbana umugayo umugambi zirabugira igira urwo ririmbana ku rugendo, burya igira n'urundi ahubwo irimbana ku ishyamba, erega urundi ni urw'ababyeyi wa manzi. Erega zirimo umugoroba yongeye amagare ngwino urebe umurama wa Rubungu muremure biremera nyakurize inka y'Inyanza rwuhira umva inka y'Inyanza rwuhira mvuga ikivu yakigize intabire ingeri zigenda imbere rudacumbagira ubwoba n'inka ya Nyirambaziranga nyirisigira n'ubukombe amazajya n'aya ruzabizamu nigirende mwagaguhunga. Iyo muzacu umujyanama erega n'inka ya Namba ziri mu mugenda rihumbye iyo bwije rirahundaga yarayikogeje inkokora hasi inkoko ziranaga zirimo iya Kanyenkore bayita inkorabikino zirimo inka ya Ndori bayita indahira guhunga nayo iya Musinga bayita Rusumba nkuko iya Ndori bayita indahira guhunga. Zirimo ingeri iyo turugamba mu rugamba rwa Gisaku wayingirwa we. Atinya kuriza intwari ibigugure yewe byo n'umuyo yarahiwe na muhire w'Imana yewe ibwira muhire w'Imana turanyobora unyobora utanyabagize muhire w'Imana uranyobora maze unyobora iruhande mu Neferisiti. Intwari irakomeza iragenda ibwira muhire w'Imana turanyobora uranyobora utanyabagize muhire w'Imana unyobore mu ngwera mu Nyakiba nibonera amasakame. Intwari irazinduka kare cyane ihura na muhire w'Imana yewe turanyobora maze unyobora utanyobagize unyobore hariya ikibazo utagatifu nibonera amashenge iyo ni intwari bigugura yewe byo n'umuyonga. Bino rero iyo muzaca indibo irahinda ibigarama ibiraro birahinda amagana amata aravumera inyange ibihangore by'inyana birakagwira burya uwanga uwabo ndamugaya ukunda uwabo ndamugana naho uwanga u Rwanda zibonera burya kubangurira biruta kwica gusa kandi gutereka imfizi bitera ubugabo wongera uvuge numve. Ati nyakurize inka y'Inyanza rwuhira mbuga nyakurize inka y'Inyanza rwuhira mbuga ikivu yakigize intabire ingeri zihamagira imbere rudacumbagira ubwoba inganya ibizigira n'ubukombe iyo Musinga ni Rusumba nkuko iyo Ndori ni indahiro guhunga iyo Ndahorasanye indeho yo mu Bambara iyo Rutsinga yempatse ya Rusekabigwari yayiteye umurere bariya mu biheko bya Ngoma intwari irayikebuka zirataha. Iyo amahembe yera bayita Rwigema iyo amasimbi ku mugongo yitwa Rusengamihigo simugwa mwiriya yibera mu Bambara ngo ikidederi yibera mu Beza Ruhimbi yewe Nyiramacumu erega niyo mu Bakigaza burya ikigaza buryamo yibera mu Ngaragaza bigwiro bikazambaye ikambiri mu murongo Yaga ku ruhongore rw'inka burya ni kwa Ruhumuriza kugahotora kwa Ndabidudura iwabo wandamaye ku mugarira wikane Nyamyumba Nyaruguru. Nyakuri Teri igicuku igitagazi mwi Nzeze rugamba na rugaza guhunga. Mama hamba cyurira Kagame wambaye amariza iyo zitashye buriya zigira amahamba zicura. Yego hari icyo batubwiye kugira ngo icyatumaga baririmba kuko ari ukugira ngo bitegure gucanira bakangura igicaniro. Icyo gihe mushiki wawe iyo yabaga ucyuragiye yabaga yumva nyine aho uri hariya mu muhora zitaye aririmba rero noneho agacanira inkongoro ze yabaga yazogeje agacanira rero wagera imuhira ugahereza inkoni papayi wawe akakubwira ngo ucyure amahoro ucyurirwe amagana nuko rero akagushimira yaba ariko ari bakaguha amata ariko ntiyaguha urwagwa kereka ukoze amabere y'inka ukagenda ngo urwagwa rwari inshike ukaba amabere y'inka nuko ugasoma urwagwa bariho usanze bamwe ariko ubundi baguhaga amata ariko n'ikigage barakiguhaga ariko urwagwa ntabwo baruhaga umushumba. Ubwo rero mushiki wawe rero wamara kunywa nk'iyo nzoga usomyeho cyangwa se unyweye n'amata y'amire ukagenda rero ukinikeza ugakama mushiki wawe akagukamisha. Inka zagiraga imiziririzo burya. Yego. Iyo umushumba yacyuraga inka inkoni icyuye inka ntiyazuraga hanze cyaraziraga yaracyuraga. Buriya mukuru wanjye yarabivuze yuko batamuhaga inzoga y'urwagwa yari inshike ariko bamuhaga icyo abanza gutamira cyangwa bakamuha amasaka agahekenya. Burya amasaka ni imbuto ikomeye cyane bakamuha amasaka agahekenya bakabona kumuha intuze inzoga. Kandi iyo yacyuraga inkoni yayiherezaga se agaheze asamubwira ati cyurirwa amashyo. Sakamusubiza ati mwana wanjye ucyuye amagana rwiza bongereye. Ubwo inkoni rero yahitaga igenda yajyaga ku nkingi y'amacumu ku rwuriro ku nkingi y'amacumu niho yegamanaga n'ingabo ya se n'icumu. Yayimuhaga mu gitondo yahuye inka cyangwa se igasohoka hari inka yabyaye bagiye kuyikubita inka ibyariye kugira ngo inyana ibyuke inka zishoke bayikozaga hasi ubwo inyana yahitaga ihaguruka zikajya mu kunyu zigashoka. Urabizi ko munyago twashoboye nka mukunyu. Yego cyane. Urabizi twashoboye nka mukunyu. Ubwo rero bagira inyana ikanguka yihute ngo n'inka yagiraga imizirizo rero. Ubwo rero barangizaga amahamba ze bakurikizagaho ikirere za mbyukuruke z'inka rero tugaruke ahantu noneho rero ubwo inka zabaga zinikiye noneho bakazicutsa rero kugira inka bazicutse zisubire mu rwuri. Ubwo rero bati zarayicukije zarayicukije zabaga zirimo inyana z'incuke zagiye gukorera abahungu. Hari ukugenza abantu b'abasaza bagutoye natwe niho twigiye kuvuga inka turi abana aho urugero nka rero kuvuga ati abakobwa barabanzaga bakicaza abana batowe bakicara iruhande rw'umugeni bakabahamata subiramo ahubwo twe kuko binikizaga. Rero icyo gihe barazaga nyine ubukwe bwaraye bwatashye wa gatandatu ku wanyuma bakaza bakicaza abageni n'abandi basaza abakamisha bahari n'abakamisha bari abakobwa. Noneho rero bamara gutereka amata bamaze guha abana noneho bagatangira kunywa inzoga ariko mbere na mbere bazanaga inyana z'amashashi zicutse zitacyonga nziza ariko bakazitoranya nziza zimwe bavuga zikumva bakazana n'inka z'amariza rero habagize bavuga bahagaze iruhande rwabo n'iwacu yari yitwa Impazi hari n'undi musaza uyifite yitwaga Rwema nuko na data yarifite yitwa Mama. Noneho bakazivuga ukayivuga iguhagaze iruhande ntinanyeganyege zari zaragutorewe. Reka twereke uko babigenzaga muri icyo gihe. Noneho rero bayivugaga bati ubwo rero bazivuga rero bakavuga inka rero gutyo amata bayaterese bakaza rero kuvuga binikije niho bumva bavuga ubwo zayicukiza ziyita mugabo wigemaho bati inka zishinga imyata y'ingoma ya Rutebezambuga rwa Mpabuye kandi mpagaze mbere ya muzima tu yagira ibinegeze ko ahubwo rushinga ibigo by'indamu kandi bangukira gutaha igataha mu rwego rwa murwa kwera mu gihugu. Nubwo bavuga ngo haje umuhozi nyirazo yitwa imboneza mihigo idema rugamba n'igikaka mu igikuba kibacitse. Ati nimuhumure ntimwikaga n'ijuru rya ndori na ndahiro idema rugamba n'igikaka. Ugahamagara mugabo wigema aho batinya inkuba zishinga imyatengo mwerutereza mvuga rwa mpabuka kandi mpagaza mihigo yo munsi mato. Ntigibangira iminega y'indego ahubwo ihora ishinga ibigwi by'indamu ikabibangukira gutaha igataha mu rwego rwamo rugakwira mu gihugu. Niko bavuga ngo haje umuhozi nyirazo yitwa imboneza mihigo idema rugamba n'igikaka. Bati rukomeye mu ngizi rwa mugenga. Igira icumi bizaba yasobanuye kuri songa itirigumane n'iryawe muri magabo warugura amanywa yohora ku rugamba rw'abakwiye. Ikaka basi yarwakiye yakubye umwungeri w'ikinimba ya mu mihana y'ikirere irakabuza no mu mpinga yatsinda bayirangamira igishari abo mu Mutara baririmba indabukira mihigo abo muri Nyaruguru baririmba inkusi y'imihigo itinga y'imanzi rwema. Iyo nzira mpore ntiba mu ngabo z'umuhure ntawireba ngo ahunge ingohe ngo yabuze aho yajora. Nuko binikizaga izina ry'inka ukabura yicukije reka nanjye nkwereke ko nabibonaga. Ati ubwo zarayicukije ubwo nibwo zahamagaje inka y'abajiji umugabo wigemo batinya ntibangire iminega y'indekwe ihora ishinze ibigwi by'indamutsa. Ubwo zirekaza ntiyazibona zirimariza amenya nkiko n'ingeri zitaramariwe n'ingeri zatamanye n'ubwo mwa n'ingabo zahamije ibirindwa. Baterega yiyakiriye muri mugabo waruguramo ngo uheruka ku rugamba rw'abakwiye maze zigisakiranye zirusha inkubita inkongi irapfuka imuhirigera mihigo zirahira abahiti zihamagaza rugaragara suhuka umugambi bateze rugabo ko zakwigiza uruganga dore n'inkumbu rw'iterakazwa n'induru iyo niyo rukamiriza mpuze mbere umugambi ugambiriye kunesha. Zihamagaza iyo nyamibwa ahita uwo mugabo w'ijyamuho batinya ubwo zigisakiranye zirusha inkubita inkongi ivuga imuhirigera mihigo zirahira abahizi zihamagaza imirira abahizi y'impingane shebuja w'impazi rwema nayo zirabitagira inkumu ntikaruka ngo bimire ntigenda mu ngabo z'umuhura ntabwo ngo humure imbohe n'ubu ngo ziratunze zihamagaza ihera muri ngoga nibwo ingoma ivuze ari mu rwamirindi ya shyanga zakubye umwungeri w'ikinimba bahera mu mihana zicabutse rwamo basigara baririmba mu mihigo bahamagaje inka z'imurambi maze umwimira ntiyazikereza zirekaruza impinga yatsinda n'isonga y'ingabo nziza barazirangamira igisha impundu zivugira akarambo na muhazi bati nimutuze muhazi muyihariye imvugo maze inyambo zibahaza umuhondo zifite amaso ahamba isuku n'amahembe ahamba n'amariza y'inyama zicabutse nyirazo rwogera n'ikamba yambara ingabo n'igera ritashye buhoro n'ishyari ryirukanye ubwiza maze inyambo bazongera umuhanaguro Kagame azihozaho urugwiro mu Mutara baririmba indabukira mihigo Nyaruguru baririmba inkusi y'imihigo ziratuza zihamagara batinya guhamagaza inka ya Kagame bwa Kagoma bwanyirigira iyo niyo ituma amajyambere azijya imbere ni Nyarugogomera nkiko ni inkusi y'imihigo ni isonga y'ingabo nziza yahanaguritse ikirunwa n'ubura umuhigo w'Itanganika. Zihamagaza nyamfatsi ya Rwanga guhunga niyo yigabiza baragiye impeta n'impuruza zivugiye mu rugerero abashobora barindiye ku nkiko batinya ikembesha batinya yitwaza agatumuka imbibi nta kindi bagize abaswa. Zihamagaza inka y'abigemaho batinya indekwe y'amacumu ziyagororera mu ruganda ziyagira injongore ntiyajorwa ziyagorora ntiyagororwa impundu zivugira i Kanombe zarunduye bahaguruka batinya mutuze muhaguruka n'Imana maze mubagimbe mubagimbanye mubateriture nzabahemba muhindukiye. Bakebutse iyo misembe idasebya abatware bati ntabwo twasigagira inka munyarwanda zirakabuza zoga inyanya maze ziyoga ntizigira zijya zinyaruye rwa Kigali zisanga bararirimba indabukira mihigo n'abaragira igisumbe n'abaragira uruhakabose n'abatikera igisuzuguriro impundu zizicura uruhanga abahiwe n'ibirori barahahamabiriye zirangamirwa na rubanda mu ruhando rwa Kigali bayihirabira abagirana bayiha ibyambarwa bayiha ibyose bisa n'ibyera bayiha ibyambarwa by'imiringa bayiha umunyu bayiha amazi ya mwireza iyo nka bayita Rwamucyo. Mwakagira Kagame n'u Rwanda murakagira amahoro murakagira amahoro. Wowe yuko bacutse inka cyane cyane inkunda inka rero Kagame yampesa amariza turi muhazi zibyutse mu gitondo mpaye inyamibwa mpeta amariza y'inka buriya inka. Ni nayo mpamvu ari nawe wirahira. Ni nawe wirahira cyane, ndamwirahira cyane, yarampaye arambeta, yarampaye ambeta amariza y'inka. Nturebe uko nzigaye ngana se ntuzi kunywa amata urebye kayana. Ni intare y'umugara, ndi imbogo y'umubyimba, ndi igituza cy'umunihiro, ndi kabutindi, ndi ishyamba akagabo, buriya ntabwo ndi rugero nenge nuko niri buriya ubundi mba numva mfite umwuka, mba numva mfite umwuka. Erega wabonye uti izindi bayicutse rero iyo umaze kuvuga ubundi barivuga, imaze kuvuga umuntu ukukana ikivugo. Harimo nabonye bakukana inzoga kanyana, umuntu akukana inzoga mu rubuga ndagahoma yakanya umva nkubiri wampangirwa. Reka nkubwire ubwo bati rero uyu umaze guhereza inkuru y'inka ubundi dushyiraho ikivugo. Ndetse ngane ngabandi yaguhira misakura ndise umugoto ndumweshe urwamo ruzo korerwa burya ngo banashake ndi inkubito y'abatoya, ndiwo bica rusenga tewe, ndi nkuba Yesu umutange bayita rutonesha kurinda, ndi ntwari yahamye ku rugamba, ndi umuhungu wa Murangamira tabaro, ni isonga sindi ingimbe sindi imbanga, ni mpisi imihigo yakomeye, burya banyita museruka, abahungu bankundira kudatinya. Ndi karasanye karusengo ndasanisiza agahama n'umuheto wanjye ruzibanduye no kuye muhamane kwa mududu n'abambitsi ishyuhoro ndwanisha ishyaka rugango ntambere ikiganiro no kuye mu ngangurarugo. Reka ni umuhizi wo kurwana neza mpora n'ishuho nk'amakuza. Rugamba murandirimba mu mihigo, burya ndi igituza cy'umunihiro, burya ndi imbogo y'umubyimba, ndi intare y'umugara, ndi akagabo sindi rogerege n'ukuri, ndi rukuramo mwana amajyepfo agahinda, ndi mirindi y'injembe, ndi niyahererwa kurinda, ndi bikingiriho umutima mihizo nayisize inyuma, ndi wabita karasanye ka rusengo, ndetse nisiza n'umuheto wanjye ruzibanduye no ukwe muhamane kwa mududu, ubwo nabambitse ishya, ugahora urwanira ishyaka, rugango ntwambere ikiga, iyo nawe ukuye mu ngangurarugo. Ndiri cogo zihenze kuvuga ibigwi neza, abahungu bankundira kudatinya. Ndirugaragara urugamba, ndi umuravumba, ndi bushari, ndasharira, nitwa Rwigema batinya, ndi ingangare, ndi ingabo, ntabwo ndahemutse, ndi inzigo n'uwanga u Rwanda. Wakayihora niyo nzigo. Ndindabrazi mugorwa zasindakawutinde namungambe ngangura rugomba ikigomero naurambura inyuma y'ishyamba rya Ngabwe nambaje Imana yanditse. Nawe mu ntambara icika intege batangiye kumva zibone nitwa ntabwo baje nta makemwa ahagaragara ku ngoma n'ukumarama n'umuheto wanjye ruziba nduru. Nanyuze kuri kiramire karisimbi na muhabura babarije uwo ndiwe ntinitwa ruhumuriza bahunga ngeze ku murindi wa Kanombe babarije uwo ndiwe ntinitwa nyir'ingabo ndi imbere y'ingabo nta makemwa ahagaragara ku ngoma n'ukumarama n'umuheto wanjye ruziba nduru umurengera mu muguzi w'isoko hano mugazanye ku rugamba. Ndindabaze mukogoto ndi bwana bwo kanyihora n'amajyambere ku murugo murakagira inka n'abana. Murakoze cyane, tukaba twumvise icyiciro rero cy'amazina y'inka. Nagira ngo noneho dutange inkuyo mu gisigo. Inkuyo tuyitange mu gisigo. Yego. Ubwo rero kabereke iyi nka zamaraga kuvugwa amazina abatahira bakukanye ibyivugo, bashebuja babahaye inzoga, baragarukaga bakicara rero noneho bagatuza bakaganira imbere bashebuja. Ubwo babaga ubonye icyicaro iruhande rw'ababyeyi, umwana babaga baramutoje kwivuga kera, kuko mu nzoga y'umuganura habagaho inzoga y'umuhigo. Umuhungu utazi kwivuga ntiyasubiraga kuyisomaho, yaragendaga akajya kuryama. Yaba rero nyina akagenda akamubwira ati urabura ikivugo mu bahungu tari bavuga gutya bavuga gutya. Ubwo nawe akagenda rero atunga n'ikivugo ati yewe ndigatoka rwabishinga bati ngwino noneho unywe inzoga, bati munize kare ko. Tumaze kuvuga amahamba, amazina y'inka, ubu rero noneho tugeze ku n'ikivugo, ubu tugiye kumva inkera y'inka. Urakoze kuduha umwanya wo kugira ngo turimbe inkera y'inka. Iyo tumaze kuvuga amazina y'inka tubyukurikije abageni bacu, ubundi baba ari inyange. Izo nyange rero zigomba kugira uko tuziririmba mu nkera y'inka. Ubu nabo baba ari inyange rero. Nkuko inyange zibana n'inka. Inyange zibana n'inka. Burya ishwima ni umujura, hanyuma inyange ni umushumba. Icyo bisobanura. Inyange zikunda inka kuko inka zigenda zikoma ubwatsi zirisha, inyange igenda itura twa dukoko tuguruka. Ubwo ziba zirayigaburira. Inka igaburira inyange. Igaburira inyange. Hanyuma ishwima irayirya. Ishwima ni ribi, ni umujura. Ubwo rijya mu matwi rikayirya rikayinunuza amaraso. Ishwima rijya amaraso. Riyinunuza amaraso. Ariko inyange iragira inka kandi nayo ikaba iri hirya. Niyo mpamvu rero inyange. Umva inyange ya Runyangampembe mwayima ku bandu, maze wa mushumbu iragira akayibwirwa n'umwana murarara hoza. Umva iyindi byungura inama wayahibweye umushumba, umva byuka wungura inama, umva nanjye nungura ingendo nawe umwanzi apfana agahinda. Inkarabanye y'umutakara burya yaruta isuka intanage koko intambara imaze kurema, nirwo yenze uruti rw'uruko koko yenda n'urw'urukirane, yarukubiye mu mbuga zombi we kuko urubuzi nduruguhumeka murara hozaraye. Murara hozaraye. Umva iyindi byungura inama ngo yahibweye umushumba, umva byuka wungura inama, umva nanjye nungura ingendo we koko mwanza apfana agahinda murarara hozara. Cyane muze dushingashinga ngo dushingire nk'ibikingiwe turirimbe za nyakugwira murarara hozaraye. Intabanye umutakara imwe ya rutisuka intanage dore intambara imaze kurema, umva yenze uruti rw'urukore, umva yenda n'urw'urukirane, yarukubiye mu mbuga zombi yeruzi ruhumeka murarara hozaraye. Nibwo yageze no ku ruzi ko ku ruzi rwa Nyabarongo, nibwo yagasanze umusare ibwira umusare iti nyambutse, umusare arangaraganika, umva nibwo uruzi rutwaze yakebutse yayo zirambuka ngo urakaziburiza bwanjye murarara hozaraye, murarara hozaraye. Ntabanye umutakara imwe ya rutesuka intanage intambara imaze kurema, umva yenze uruti rw'urukore koko yenda n'urw'urukirane, yarukubiye mu mbuga zombi. Umva koko inkungu ni nyinshi burya iyindi nkungu umukono, imwe yanze kwambuka uruzi koko ngwitove ku mukono mukuriro y'ikinamunda murara hozaraye. Burya iyindi ni ikibugabuga koko ni ikigaza buryamo, ni icyugarire cy'abega we cy'igicaya nyirakigwini murara hozaraye, murara hozaraye, murara hozaraye. Umva yagiye Runyangampembe imwe yima ku banduye mushumba iragira akayibwirwa n'umwana murara hozaraye. Burya inka yacu ni Migeri koko Migeri ya Rugimbo, burya Rwigema ivugiza amahirwe urasabye amahundo murara hozaraye, murara hozaraye, murara. Umva ngwino ugira urwirungu koko rumwe rwa nyina w'inka, imwe yibarutse umukondo we kuri rwa mukumbu uheruka murara hozaraye. Cyane muze dushingashinga ngo dushingire nk'ibikingiwe turirimbe za nyakugwira murara hozaraye. Inkorabagiye umutakara burya yaruta isuka intanage koko intambara imaze kurema, nibwo yenze uruti rw'uruko koko yenda n'urw'urukirane, yarukubiye mu mbuga zombi rubuzi nduruguhumeka murara hozaraye, murara hozaraye, murara hozaraye. Cyane muze dushingashinga udushingire nk'ibikingiwe turirimbe za nyakugwira murara hozaraye. Nibwo yageze no ku ruzi ko ku ruzi rwa Nyabarongo, nibwo yahasanze umusare ibwira umusare iti nyambusa, umusare arangaraganika, umva nibwo uruzi rutwaze yakebutse yayo zirambuka urakaziburiza bwanjye murara hozaraye, Murabarahoza, umva koko inkungu ni nyinshi, umva burya inkungu ni nyinshi, burya iyindi nkungu umukono, imwe yanze kwambuka uruzi, koko mwica vika umukono, mukurira uyikina mu nda, yewe murarara hozaraye, murarara hozaraye. Iyo ni inkera y'inka rero Kagame wampaye inyamibwa zose. Rugema Intwaza na Kanamugire, iyo ubundi mumaze kuvuga inkera, mumaze kuririmba inkera y'inka, mumaze kuvuga amahamba n'amazina y'inka, mukunda no kuvuga n'igisigo kijyanye n'inka. Nagira ngo rero mutubwire icyo gisigo, mbona buri gihe mutanga inkuyo mukayitanga mu gisigo. Nkaba nagira ngo rero mbasabe ko twavuga icyo gisigo, ikindi mu ijwi ry'igisigo, mu majwi y'ibisigo hari urugera, hari amataga, hakaba n'inkuru. Ubwo Rugema Intwaza duhitiramo, murakitubwira mu rugera cyangwa mu mataga? Ibisigo ni byinshi, ibisigo by'inka ni byinshi, burya bigendana no gutwara bw'ingabo. Burya n'ubundi reka ntizisigana, burya inka n'ingabo ni ibintu byo uzareba niyo ziri ku murongo zigenda, burya zigenda nk'abasirikare, zigenda nk'ingabo. Hari rero ibisigo byo gukosha, hari ibisigo byo kubagabanye, hari ibisigo bya nibwire ngirinka, ni byinshi. Ariko twebwe tugiye kuguhitiramo igisigo gicyura inkuyo y'inka, gihereza inkuyo y'inka umuntu ashyiriye shebuja cyane rwose, aba yagabanye. Iyo ahawe rero bigira uko bivuga. None uhawe izi nka ntagishyika rero shyira mbere. Uramutse uhawe ntukuyitunga n'uburyo, uhawe izitagutonda rero mutega, aho n'ubutuye jye nakugira ijana. None zirimo inziza yo mu Kayuhi, yambaye ikirezi, yamaze intimba isubitse ingundu mu ruguri, nibo ziha ibyasi zose rero zibakamirwe, urusizi byo kurarana byasibanye. None nk'iyo zishokewe n'umugabo, ngano uhora imugoti mugorozi, na nyiramuhotse muhora imugundu umukoza kuhira, iyo zishokewe n'iyintwari rero mu ntonde, zabitete n'abitondo baragutashya, burya iyo zikoze indiza rero muringa, uwo muringa ruragahwita n'ingoma. None murakitirwa inka mwese zo mu mpoje, igenda ntaragande ntigatabaruke, burya urumve sinakuvi rero mwivugano, itemba ryakitirirwa murakitirirwa ingoma. None dore n'ubukombe utetswe n'Imana, butaramye umutuzo, batawe imbusaya yabitera umukogema. None urumva mikoro zihumurije wagirije, mbabanzi nkayabwiwe na Rugaze, burya zimwumvise zimwitaba n'ubwuzu, zashotse wamabara yarazibwiye urugero zitaba n'ingoga, burya umenya ko mutazibeshyera zigisherezo, burya nta shyari rizazijya imbere zanga umugayo, burya kuragira imfizi iteneshwa bitera ubwuzu, baragira b'intidahumbira muhanga mugazu, ugabije ishyaka ryawe izicanye irakubita ikaba ijya gusenyagura izo ntaha kibira, burya ivungiye ku mukindo ikanahishiza urubango ihabangura ubuga, amashyi yose bitamugaya bugondo ugahiguye inzigo yabwiruka, burya uyirwaniye udahumbuye igitamba ngo ugere bose baragutashya ngo nibaguha impundu bose igitamba ngo ugere bose baragutashya, burya nibaguha impundu bose amaso musanga mwi. Burya kukera ngege nta gitugizo nanjye ndagiyishemo. Ihora ishyamba mu gukubita izishyari zishyamye. Burya yimba kuri zihindura Utayikandagiye ikaba zizi y'amakuru yagamije ubwo kwishiza ubwo bagenzi. Burya zigamba uko y'abahungu urambivuga nkamunyakuberwa ngamije isumba. Iyo bishokewe n'umugabo ungana uwari mugoti mugoti nagira mutima ye mukunze mukoza. Burya iyo zishokewe n'intwari rero mu ntundi zabitete na bitondo baragutashya murakitirirwa inka mwese zo mu mposha zagira ntege na ntaranganda ntigatabara. Bose batugeye rw'inkesha bose bakurusobanya musatsi bose usanga mu gitambo kugiye bose baragutashya buganje. None wivuganye ingoma itsinde wateretswe waruhimura shishikara ngashoza. None murakishyuka mwishimye tugareze amacumu y'abanzi ingoma zihawe imirishyo. Icyo ni igisigo gikiwe. Murakagira inka n'abana murakagwira. Munyamahare ya Mukamadori ikirindari n'ikirinda myambu. Ubu niwe ngabo yashe buje dore icyo twanahiye igihe niko twakibonye. None twiyungayunge ngo twiyungayunge twiyima abanzi twiha abakunzi aba dore icyo twanahigiye niko twakibonye ubu Muri igitaramo cyabi burya ni igitaramo cyabi cy'abahungu n'ababyeyi baba bana igitaramo cyabi cy'abakunzi baba burya n'u Rwanda rwabo. Bamudusiga twaza bamudusingiza.